ubimenye neza koko ko idakora. Yegerezeho umubiri wumve yuko idakora. Nuyikoraho kumva ntishituka, nta n'akantu kari gukocokamo, ntitujya munsi urebe ikibazo gihari. Iyi ifite ikibazo, katurebe impamvu. Aha turi ni munsi aho robine zose zesitaye. Tugiye kureba ikibazo iyi robine ifite. Mbere na mbere turabanza dukuremo iyi bateri yayo. Iyi niyo bateri irimo hano. Iyi bateri kujyamo hano n'igikomando ari kujyamo. Bateri turayifungura gutya twifashishije toronovisi. Urabibona ko harimo amabuye asanzwe nk'ayo muri radiyo. Aya mabuye tugomba kuyahindura kugira ngo twemeze ko robine yapfuye. Kugira ngo twemeze ko robine yapfuye tugomba gukuramo aya mabuye, ariko ari uko dufite amashyashya. Aya ni amabuye meza akora akazi neza cyane kandi aracyari mashyashya. Murabibona aya ngaya turayamena, murabyumvishe ko amenetse. Noneho turahita duca akaga paketi k'amashyashya, kwibutsa ko hajyamo amabuye ane. Icyo kintu ukimenye, ukizirikane mu mutwe wawe. Aka niko twavuga ko ari agakava k'amabuye. Turashyiramo irya mbere, dushyiremo irya kabiri, reka mfate n'ayandi. Tugashyizemo mureba, reka dushyiremo na ka kabiri. Inshuti yanjye, nimba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel Garage Technology, fungura inzogera uzajya ureba videwo z'ubwenge kuri iyi channel Garage Technology. Ari amabuye uko twayashyizemo mwabibonye. Ni ukuvuga ngo ikintu ugomba kugenzura yuko amabuye agiye mu mwanya wayo. Kubimenya ni ukuhe? Ahari rasoro hicara ibuye ryicara ahangaha haringaniye. Ahangaha hari akantu gasongoye niho hajya hejuru. Hariya hari rasoro ibuye rikayicaraho ku buryo unakandika nepa gutya. Urabibonye? Noneho aya ngaya yandi asigaye turayashyiramo tuyacuritse gutya, uku nguku. Duterura ka kantu gakava ko hejuru kugira ngo ubihuze. Nk'uko mwabibonye hari ahandi hari rasoro, ntabwo hongera guhura n'ahatari rasoro, ahubwo ikintu gihita gikurikiraho ni uko mu kubihuza ahangaha izi rasoro zirahita ziza ahangaha haringaniye. Nk'uko mwabibonye hari hasi, aha hatari rasoro harajya aha handi gutya. Reka ngafunge turebe ko gakora. Sawa, ubu soje gushyiramo aya mabuye. Reka turebe ko igira ifashe.
ni uku nguku rero bikorwa, nta kundi ni gutya. Mu gihe wasimbuje amabuye ukabona biranze, icyo gihe iba ifite ikindi kibazo kitari amabuye. Ariko murabibonye ko yari ifite ikibazo cyo kuba amabuye yarashaje. Rero niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel Igaju Technology, fungura inzogera yawe uzajya ureba utuntu nk'utu ngutu tw'ubwenge, kandi nishimira ukuntu mukurikira inyigisho. Ndabakunda cyane.